Niba ari byo nta Rwanda Magaze mu rutoki mburi toto Ngeze ku ruhimbi mburi byansi impindura isura Ndakara ubwo nsa nk'ubuze ubwenge nti niba ari byo nta Rwanda Ese nk'ubu nkuzene kumbona ntako sindagira ubwanwa None ubwambure bwa ba mama na ba mama wacu nabuciye iryera Niba ari byo nta Rwanda U Rwanda nzirugira umuco rukagira kirazira rukagira abakobwa Kwambara imbundire se wa ni umuco Kwambara ubushwajyaho si ubushwi bukuzwa bugakwirakwizwa Nyamukobwa ubu niba nta ndero niba nta ngero Kinyabupfura yarapfuritse aratuka bose aratokoza arasisibiranya aribasira abamubyaye bamureze Niba ari ibyo nta Rwanda nta Rwanda nziruze by'intore Niba ari ibyo nta Rwanda Rwanda nari nzi umwari yari umwana abaho dusamba agasasa nta gusesa agasangiza abasaza ku gasururu gaseye neza agafata ikibindi ingata akabanga kwiriba si ukubanguka akanyaruka none ubu biri he none ninde gitera utumye ikidutera gutarama gitanyuka kigata ibiheko niba ari ibyo nta Rwanda hambere mbere y'ibi umukobwa bikwiye yarakuburaga nawe amubwirizaga none ubu aratukana nawe umukora Nugize ngara mu cyaha bamubatiza ibizina bati n'uwa mbere y'imbehe nazimbabura n'inzanga nzima Niba ari ibi nta Rwanda inda sindabyarengeye byumvikane gusa mubishinje gapoteyo yatumye tutabyara Asi Kigali we tu niba ari ibyo nta Rwanda Gihanga umuhanga ko yasize igihango ko twagihangaye bikomeye yaza agasanga ibyo yasize dusenga byarimukiye mu gusirimba gusakuza biheruka burya aho yabikirwa n'iki na hoteli ya Hoseya cyangwa nayo batwikira ikoma bagashyira ku karubanda ubwambure bw'umwami babikora nta dini batunga ese gitero wabitero si imperuka ari umwamikazi oya ndibeshye kereka niba ari aho babuze hambere yazanye icyabuze rusake mubera ingabo ababyeyi bavuze impundu abasaza barasogongera bose barashima none ubu yazoye akabuze nako yazanye akatarigeze ngo ikoma rirabikora umukobwa koko ni ishyano koko ubuse birakwiye ko atumuco nako atumutwe kuko umuco si impamya ko yawigeze akirengagiza icyakoma cyose akiyambura inkanda akambara ikoma mva ngo ndabyubaha nkabyita kwambara nako akikinga ikoma bagira ngo baracyaha akabacyaha kurenza nk'aho bamurusha ibyaha niba ari ibyo nta Rwanda ese mureke mbabaze ubyirutse iwanyu musoma imvaho bikabahesha imvange butere yasoma umusesa akabyutsa indamutsa zikamucyaha nakwitsa ese waba butere ugasoma ibigwanga iwacu i Rwanda ngaho uba uruhinja ubundi izuba nyoko apfumuye izuru yambara ikoma isi yose bikahakwira ngo hiti ikabahiti aho wahabwa abatisimu waguha ikanzu ntiwamwita ingunzu ukamuseka akayisubiza mu nzu ese wakora utyo wumva abakozi bakorane n'iwanyu bamwe ngo ari bakadahumeka aho wagoheka aho ukirya abandi wowe cyagusiga niba ari ibyo nta Rwanda mbese Maritini we ayo mahoro utabeshye ubu arasa n'ayahoze buhoro ko ahubwo yabyaye amakoma ariko ubundi mu gihe cy'ikoma se Rwakira yari ihenga irihinde birebere apu ibi si iby'i Rwanda sikera gerata sinakujyana mu kigo ngororamuco nakwandikira akabarwa nk'aka wawe umunyabwenge ukagasoma ukisubiraho kuko ufite uburanga n'ubuhanga utaranga n'ikimero utaranga kuko uri ibwami kubera ubwo bwiza nukomeza utyo urahava byivanze utagira kivura warabuze kivuga inshuti rukumbi izakugwa inyuma ikabikoma kuko wararyogagije ukarigirira icyizere rikakurora nako rikakurunguruka ngaho bashiki bajye namwe bakuru umunduta ese duturuhago duhaha ibyago duharabike mu ruhara inkinge ndanze erega byakura nako byarakoze byarikoma none abandi bambaye ubusa buri byitwa iteke ngo bashaka kwa mama rasike tu niba ari ibyo nta Rwanda ndagaramye ndahakanye sike bene umuco mubihindure bene umuco muhindure icenga umusase bugari kwasaze ukwinshi nta Rwanda rwambara ibyo ntazi abo bireba mwese ndabizi ntimunze
gusiyo wayobye ukuyobora n'umumenya ute senzapfa niba udahinduye ibyo uzapfa nibagira nupfe nkutagira gakondo we wanga umuco gakondo sye niba ari ibyo na Rwanda ndabibona bikanzonga ndabibona bikanshisha rwose biteye agahinda biteye agahinda